Nongeye kubasuhuza. Tugiye gukomeza gusoma igitabo cy'Imigani. Igitabo cy'Imigani, igice cya mbere, umurongo wa 20 gukomeza. Bwenge arahugura. Bwenge arahugurira mu nzira, yumvikanisha ijwi rye mu miharuro, aterera hejuru mu mahuriro yo mu marembo, mu mudugudu niho yumvikanishirizamo amagambo ye ngo: "Yemwe mwa baswa mwe, muzakunda ubuswa mugeze ryari? Namwe bakobanyi, muzageza ryari kwishimira ubukobanyi, n'abapfu mukanga kumenya ubwenge? Nimuhindurwe n'imiburo yanjye. Dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Narabahamagaye muraninira, nabaramburiye ukuboko ntihagira ubyitaho. Ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose, no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho. Nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho, igihe muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaru, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho. Nibwo bazantakambira nkabihorera, bazanshakana umwete ntibazambona, kuko banze kumenya kandi ntibahisemo kubaha Uwiteka. Ntibemeye inama zanjye, bahinyuye guhana kwanjye kose. Nicyo gituma bazarya ibiva mu ngeso zabo, kandi bazahazwa n'imigambi yabo. Ubuhemu bw'abaswa buzabicisha, kandi kugubwa neza kw'abapfu kuzabarimbura. Ariko unyumvira wese azaba amahoro, adendeze kandi atikanga ikibi." Uwiteka araduhamagarira kugira amahitamo meza uyu munsi, kandi amahitamo meza ni ukumvira Imana nyine, ni ukumwumvira we wenyine. Turimo turabona yuko ababuze ubwenge bagakora amahitamo atariyo bizabageza ahantu habi. Ndetse Uwiteka aravuga ko bazagera igihe bakamushakana n'umwete, ariko kubera ko bamwirengagije, kubera ko bategeye amaboko bakamwirengagiza, yabahamagara bakamuninira, ngo nawe azabihorera. Nyamara ingaruka z'ibyo bahisemo, z'inzira bahisemo gucamo, ngo zizabageraho zibababaze cyane. Uyu munsi rero wa none twitekerezeho, turebe amahitamo turimo kugira. Uyu munsi wa none ni hahandi umuntu arimo guhitamo ibintu bimuha amafaranga y'ako kanya, ariko Abanyarwanda baravuga ngo iyihuse yabyaye ibihumye. Ushobora kugenda ukagera ku mafaranga, ariko buhoro buhoro, atari ibintu byo kwirukanka. Cyane cyane aya magambo ndayabwira urubyiruko rushaka amafaranga, rukayashaka nk'urwayataye, ugasanga barimo barajya no mu bikorwa bibi, cyane cyane ibikorwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuri interineti, aho usanga umuntu adatinya gushyiraho ibintu by'urukozasoni, ukabona ko ntabwo arimo gutekereza, arimo arareba iby'uyu munsi wa none, arimo aratekereza ku bukene afite se, arimo arashaka kuba umusitari, arimo arashaka kumenyekana, arimo arashaka kugera ku bukungu, ku bukire bwihuse, ariko ntatekereze ko mu myaka 10 ibyo byose bizaba byararangiye kandi yaramaze no kwicira izina. Ntatekereze ngo uyu munsi wa none ndi umwana w'umukobwa cyangwa ndi umusore, mu myaka 10 nzaba ndi umubyeyi, mbese abana banjye ibi ngibi bazabifata bate? Dutekereze neza, duhitemo neza. Imana iduhe umugisha.